Kubera ubwiza bwawe. Brigitte mama, ndagukunda rwose kubera ubwiza bwawe. Ntangiye kunanuka kubera ibitekerezo byawe. Brigitte, oh mama. Ya weekend yageze, nongeye kubasuhuza mwese abari hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, babwira ko ari wa mwanya wa cya kiganiro Uko Byahoze. Turaganira cyane ku bijyanye n'ibihangano, abahanzi cyangwa se za n'ama orchestre ya kera ndetse n'ay'ubu, aho bihurira cyangwa se binatandukaniye. Ni ku bufatanye rero bw'ikiganiro The USA New Times na Mibirizi Official. Ndabatumiye rero mwese muze kugira ngo tuganire, tungurane ibitekerezo. Murakoze cyane. Bakunzi ba The USA New Times ndetse na Mibirizi Official, ikiganiro ni Uko Byahoze. Uko Byahoze kuri wa kane, turimo dusatira Dusatira weekend. Weekend. Weekend yageze. Mibiri, ndagukesha. Namwe kandi ndabasuhuje. Uyu munsi rero ni umunsi ngira ngo abantu bawumenyere ko tuzajya tujya mu bijyanye no kwidagadura. Ni byiza cyane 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 nyine ko Bakora mu nganzo. weekend. Uyu munsi rero twinjiranye akaririmbo kandi karimo kitwa gute? Ni indirimbo yitwa Brigitte, indirimbo yagezweho nayo cyane yakundwa, ngira ngo ni ya Orchestre Les Feroze, yarakunzwe cyane. Mibirizi rero, nk'uko twavuze ngo Uko Byahoze, tugiye gufata uko byahoze mu muziki tubizane n'uko biri ubu ngubu mu muziki wa hano. Turaza kujya mu ndirimbo zitandukanye, turaza kujya twumvisha umujyana uko izi ndirimbo zinjiramo, kandi dusuhuza n'abantu bose badukurikiye, abari muri diaspora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Canada, abari i Burayi, abari muri Afurika, abari muri East Africa, aho mudukurikiye mwese ku murongo wacu wa YouTube, tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Mibiri, akarimbo kakuryoheye gake ni akahe? Karimbo buriya kera. Ariko ntuvuge impara ko ari izawe, yashaka ahandi impara turayigukinze. Ndakunda nk'indirimbo ya Orchestre Umubano. Umubano. Ivuga ngo Rwanda nziza, Rwanda rw'Abanyarwanda, Rwanda rwatubyaye. Ako karimbo nagakundaga cyane. Ko nayibuze se ngo twumve ukuntu Rwanda rw'amahoro? Umubano. Rero muri orchestre hari indirimbo nyinshi tuzajya tugira mu gushakisha mu bubiko bwacu, ariko Ariko abenshi barayizi. Ndumva irazwi cyane. Reka tugutere akarimbo k'umubano nk'uko gakunda, hanyuma wakubita Angelique. Urayizi? Angelique. Angelique, umurya wawe urawuzi? Angelique. Akumvise. Angelique. Angelique. Ni wowe, ni wowe, nakazi nakomeje gahunda. Nako kakanyujijeho cyane. Angelique, nkumi nziza, Angelique nkunda. Angelique, buzima bwanjye, iyo nakubonye we. Ako karirimbo nako kari kararikoroje. Tubutsa ko kandi muri iki kiganiro duterwamo inkunga na Airbus Bar and Restaurant, ni iwabo w'izi ndirimbo. Kuva ku gatatu kugera ku cyumweru baba bagenda bahakorana. Ziba zihari cyane. Ndabasuje rero muri Airbus Bar and Restaurant, ni i Remera, uvuye ku I kibuga Remera cy'indege uje urabona muri ku Giporoso. mu kiruhuko, uvuye muri diaspora biroroshye, wagenda n'amaguru. Iyo uvuye ku kibuga cy'indege ukagera hariya ku Giporoso kuri Feruje, usa nk'uzamuka ujya muri gare. Iyo uzamutse inyuma ya sitasiyo ukatira aho ngaho ku muhanda w'amabuye hari n'aho hafi. Bazi gucangira ukagira ngo ni izi ngizi turi kumva hano. Ziba zihari rwose. Mibiri, dutangire rero ikiganiro cyacu uyu munsi, umwimerere w'indirimbo zo hambere. Kera habagaho amagurupe cyane, abantu babaye ba rwiyemezamirimo batangira ari gurupe, bakavamo buri muntu agashaka amafaranga akagenda wenyine. Hariho za orchestre nyinshi. Nanjye hariho orchestre yenda ntabwo yenda nk'Impara, hakabaho Abamararungu. Habaho orchestre Ingeri, hakabaho orchestre Nyampinga, hakabaho Referoze, hakabaho orchestre Umubano, hakabaho orchestre Muriri, hakabaho za orchestre nyinshi cyane, ku buryo wasangaga zimwe ziri gutaramira wenda i Kigali, izindi zagiye, kera bakiyita ngo Ruhengeri, Cyangugu, ubu ngubu ni Musanze. Wasangaga rero ahantu hirya buri weekend hose usanga ahantu hose za orchestre zicuranga, kandi zicuranga imbonankubone. Ni ukuvuga ngo umuziki koko imbonankubone, ni ukuvuga ngo ubareba n'amagitari bacuranga. Ese ikibazo cy'amatsiko, kugira ngo indirimbo, ndavuga kuri ziriya za kera, kugira ngo indirimbo isohoke, ubu ngubu abana basigaye bajya muri studio mu gitondo, nimugoroba indirimbo igasohoka. Kera byagenda bite kugira ngo indirimbo isohoke irimo na biriya byuma ni byose? Niyo mpamvu ntekereza ko kera n'indirimbo zakunze gukomeza uburyohe bwazo, zikaba zidasaza. Kera nta koranabuhanga ryabagaho. Ni ukuvuga ngo umuntu yaricaraga akagira umwanya wo gutekereza icyo agiye gukora, agiye gukora, guhimba kuri sujet runaka ashaka guhimbaho, akagira umwanya wo kubitekereza, akazagira umwanya wo gufata niba acuranga cyangwa niba atanacuranga akareba abamucurangira, akitoza ya ndirimbo, akamenya kuyicuranga. Noneho igihe cyazagira ajya muri studio bakamwaregisitara acuranga, ku buryo babifata nyine uko yabicuranze. Ariko ubu ngubu ikoranabuhanga buriya ryaje ni ryiza, kuko ryatumye ibintu yenda byoroha, ariko ku rundi ruhande naryo ryatumye abantu yenda bishobora kuba yenda ikintu cyihuta. Kandi burya ntekereza ko indirimbo yenda wamaze igihe uyitekereza n'iyo ukoze mu gihe gitoya, ngira ngo akenshi usanga iyo wakoze igihe kinini ikunda kuba nziza ikaramba. Ngira ngo hari n'aho bitandukaniye. Ndagira ngo ngushyiremo indirimbo ya Nyampinga. Abantu njya bavuga ngo ni nk'isengesho, umbwire uko yitwa. Ubwo sida iriya ya Dawe wa twese, Dawe wa twese. Jyana nabo twumve. Dawe Wa twese, muhuza wacu uri mu ijuru, izina ryawe Mwami niryubahwe. Ako karirimbo urakumva n'umurya wako? Ni keza cyane. Mujya munaririmba nawe? Hari aho kajya buriya ifite message ijya guhura na rya sengesho abenshi duhuriramo, cyane cyane Dawe uri mu Abagatolika, ariko n'abandi, rya Dawe uri mu ijuru. Usanga hari aho bijya guhurira. Iyo ndirimbo yarakunzwe cyane, ndetse natwe tujya turirimba no mu mpara, turayikunda. Uti Nyampinga, iyo nayo yakanyujijeho. Nyampinga ya orchestre Wavuze n'Ingeri. N'Ingeri. Ikintu wibuka muri za orchestre za kera wabwira abantu, kugira ngo tuze no kuza kureba ibihangano by'iki gihe n'abacuranzi b'iki gihe bacu, ni iki watubwira? Reka nkumvishe n'akaririmbo k'Ingeri. Aka karimbo nanjye ndakazi. Niba mvuga ugashobora ujyanemo nako ukubite mu ngano. Yego, turajyana. Umurisa sekera ndenya bashe gusinzira. Umurisa nsekera ndeye. Umurisa sekera ndenya maze gusinzira. Bashe bashe gusinzira. Hari abantu bavuga ngo gikundiro Gikundiro cyiza, uri igitego mu rungano, wowe nahisemo. Dutangira uko byahoze, narakubwira ni kuki kera Abanyarwanda baririmbaga urukundo rwinshi cyangwa amaganya menshi? Kera umuntu wese akenshi, burya akenshi baririmbaga cyane ibyo abona cyangwa se ibyamubayeho, ariko cyangwa se akavugira abandi. Ariko kenshi umuntu yarahuraga, tuvuge niba yatereta nk'umukobwa, wa mukobwa we ngo utera akadomo, yagenda akabiririmba, agahita amuririmba, cyangwa yaba yamukunze ako kanya akamuririmba. Akenshi barimbaga ubuzima buriho icyo gihe. Nibwo Baririmbaga ukuri. Baririmbaga ukuri akenshi. Umva iyi ndirimbo umbwire. Mariya ajya kugenda ntiyansezeye, yuriye bisi ari kumwe n'abantu. Anyemera bikambabaza. Nta kintu nkunda nk'umurya w'inanga, ibyuma biri mu ndirimbo zo hambere. Ndagira ngo tujye mu cyegeranyo. Hano hambere twarembye ku rukundo, ariko umva ko uyu nguyu yaratangiye kuzana amaganya. Kankumvisha n'akandi gace urebe ibyo ari byo byose ngo yamwimye iraha biramubabaza. Iraha ni iki bavugaga? Iraha ni ibyishimo ga, kuko ikindi kigushimisha kigatuma wumva ko umubiri wawe wenjoyinga ibyishimo. N'umwe ati tujye kurya iraha, tujye gutembere tu. Yanyimye Ni ukuvuga iraha ngo yamwimye biramubabaza. ibyishimo, ashobora kuba yarumvaga muri we kuba bakundana, kuba yaba amufite yakwishima, aribyo byishimo bye. Noneho we niba yaramuhakaniye, urumva nyine yamwimye bya byishimo, kuko yumvaga ibyishimo bye ari kuba yari kuba ari kumwe na Mariya. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byabaga bivuga ukuri, yagiye yamwimye iraha, ahita abishyira mu ndirimbo. Ahita abishyira mu ndirimbo. Ari bibi. Araririmba. Kandi ugasanga iyo akenshi hari igihe umuhanzi avuga ibyamubayeho, cyangwa se avuga ibyo yabonye ku bandi, asa avugira abandi. Burya umuhanzi arivugira cyangwa se akavugira abandi. Hano rero nanone hari akandi kantu ndagira ngo nitumara kuvuga ku ndirimbo zo hambere tuze kwinjira dushyire no kuri uyu munsi twumve. Kumva aha ngaha ibyo yavugaga. Kwanga abaturanyi bawe, kandi ugasanga babangiye ubusa. Nawe uri inzu y'ibitabo rwose. Hari benshi bihaye kwanga abaturanyi babo, kandi ugasanga babangiye ubusa. Ubwo wasanga ubu ngubu mutongera mu bw'ibintu. Ni urumva ko kandi ibyo bintu bibaho mu giturage, usanga abantu mu giturage honyine no mu mujyi barangana, kandi mu by'ukuri unabaje ati n'ubundi ni igituma mwangana, ugasanga kugira ngo ni nka si ikibazo gikunda kubaho ariko muri sosiyete mu bantu, ariko ntigikwiye. Aho rero ni ahagana mu byena by'urukundo no kuvuga amarangamutima. Reka tuze rero muri iki kinyejana cyacu cya .com. Hariho indirimbo z'abana zigezweho, hari abaririmba ku giti cyabo, hari abaririmba. Ese ubu hari orchestre zibaho ubu? Orchestre ngira ngo uretse iyanyu y'Impara? Nzi orchestre Impara. Muri abana b'iki gihe. Ririya shuri ryo ku Nyundo rigira orchestre yaryo. Ni orchestre yo ku Nyundo, ariko nayo ni uko irigisha abana bagakura, ikaba orchestre ikomeye. Ariko abandi bakuru bamara gusoza batashye, ya indi yo hasi igakomeza. Ariko orchestre y'Inyundo nayo, Nyundo band irahari, nayo irahari kandi abantu benshi barayikunda. Hari na orchestre Referoze nayo yaragarutse, nayo irahari. Irahari. Kadore ku ndirimbo rero z'uyu munsi. Sinzi nayo yitwa Midogene nayo Imushaka. Numva ko ihari, irahari. Ariko njya numva ko hariho n'impesa, ariko mu by'ukuri nta dukennye ama orchestre. Iyo nayo ni inyarwanda. Yitwa Inshallah ni iya The Ben. Bararirimba. Aririmba rwose no. Play beats on the beats. Santima zamenetse, Tabita yabimenye, where you there, my wonder. Ndagira ngo unkorere icyegeranyo cy'umuziki wa kiriya gihe twumvaga. Ibyuma birimo n'uyu muziki nk'umuhanzi, umbwire itandukanyirizo, aho biryoshye ni hehe, aho biburamo ni hehe? Ntabwo mvuze ngo uvuge ngo biriya birabi cyangwa mbese wowe ubibona ute nk'umuhanzi? Wowe, mu ruhande rumwe usanga aho igihe kigeze, urumva iyo umuziki wa kera usanga akenshi habaga ari ucurangijwe n'ibikoresho byinshi, kandi noneho babikoresheje live, niba ari no muri studio akajyayo bose bakagenda, n'ingoma n'ucuranga gitari, buri wese icyo akora akajya muri studio, byose bakabishyiramo. Noneho ubu ngubu hari igihe akenshi yenda ari nka studio ibikora, studio ibikorwa, gitari ikajyamo byose ukanabishyiramo, ariko kubera ko byinjiriye, bishobora kuba byinjira ahantu hamwe, navuga ko bitandukaniye cyane stereo. Harimo ikintu cyitwa stereo, ni ukuvuga ngo kumva buri kintu uko ugishaka. Hari umuziki wumva ukumva uko ushaka, kuvuga ngo reka numve solo yari irimo, ugashaka kuyumva, reka numve gitari bass, instrument yose yacuranze, iyo ushatse urayumva. Ariko hari aho haba umuziki ukaba uryoshye, ugasanga byose wabibumbiye hamwe, ukabyumva nyine umuziki uryoshye ushyushye, ariko utashobora ku aricyo bita stereo, ni ukuvuga ngo gutandukanya, ukamenya ko kamwe uko kumva ukwako. Icyo kintu rero nicyo navuga akenshi umuziki wakoreye muri studio utari batakoze live, ni aho ngaho bitandukanye. Nabonye akenshi ariho bitandukira kuri stereo. Indirimbo yawe ukunda cyane mu ndirimbo zawe ni iyihe? Mu byo wahimbye unaririmba. Igihe muzo nkunda, muzo kwibuka nkunda Mibirizi. Mu zindi zisanzwe nkunda Umwari. Iyi ndirimbo ndagira ngo ujyane nayo, ni Umwari. Umwari. By By Munyanshoza. Yego, ndagira ngo uyituririmbe, nayo irimo ibyuma bitandukanye. Yego. Ujyemo unaturirimbe rwose, hanyuma yankubaza ibibazo. Yego. Yewe, nasanze urukundo nyarukundo rutagurwa, ntirunagurirwa, keretse umutima wonyine niwo rwigenera. Uwanjye rero wanyemeje kugukunda utahamo, nubwo wazi iki ntakizambuza kukwikundira. Iyo ngutekereje bintera kuzongwa, icyanezeza ni ukukubona iteka. Urwo ngukunda ruba rutohereye, niyo rwanyagirwa n'imvura ntirushobora gukonja. Hahirwa umuntu muhorana iteka, hahirwa amaso ahora kureba. Izere umwari nikundiye, niwe nahisemo. Ngwino ngukunde urukundo nyarukundo, rwuzuye kandi rutatse amahoro, urinde icyaguhogoza, haranira iteka icyagushimisha. Urakoze cyane. Ibyuma biri gukora muri iyi ndirimbo, ngaho tubwire. Twaza tuvuga ibyuma bya rusange bijyanye hano, wowe wabigenje ute? Ahangaha naho nagiye muri studio turaporogaramu, ariko ho synthétiseur twari twayijyaniye na gitari basse. Ntabwo ari live full, iravanze, hari ibyo bindi bagiye bongeramo muri studio. Nyine nibyo nshaka ngo tubwire. Kuko n'icyo gihe urebye icyo gihe indirimbo nyikora, ngira ngo muri 99, n'ibyuma byari bitaranaboneka. Twaragiye rero tujya muri studio nayo iciriritse, niyo twakoreyemo, ariko nk'icyuma synthétiseur, gitari basse, twarabyitwaje byo tubikina live, ariko muri studio bongeramo ibindi, n'ingoma n'izi porogaramu nazo nizo muri studio. Kandi buriya umuntu ahita anabyumva, umuntu ubizi utumva niba ari iyo live cyangwa ari Cyangwa iya umuntu wese utabimenya. Yego. Noneho reka tukugeranye n'iyi ndirimbo wumve. Ntabwo mbaze ko ari ingoma ziri live, yarazivugije. Mama gitari. Gafenoze. Umuntu ubizi bihita yumva itandukana ryumva. Ari iyo mirya y'inanga n'ingoma ziri live, ari niyo biramuhuriza hamwe. Ni uguhuriza hamwe bya bikoresho byose bya muzika mufite, bikajya mu mubihuriza hamwe mwese mugacuranga. Niyo mpamvu wumva kimwe ni nk'ibintu byuzuzanya, binyuranamo, kumva biraryoshye ukuntu. Uretse indirimbo yawe wiririmbiye, indirimbo yo gukora ku mutima wumva wahora nka kuriya ucuranga winterpreta, iyihe? Zitari izanjye? Njye ngenda nkunda nk'indirimbo yitwa Ngomba Umwana Twareranywe. Y'impara? Yego. Ujya gutera rero zarabwibanza, urayikunda cyane? Ndayikunda cyane. Ndagira ngo tuyishyire. Oya, impara nakundaga nyinshi cyane, z'impara nakundaga nyinshi cyane. Ngaho tugire mu nganzo, turi muri weekend. Kandi iyo ndirimbo mfite impamvu nayikundaga, najyaga nyumva kera nkiri muto, barayisabaga cyane, noneho Ako kantu kabanza kavuga ngo ni agaso ka synthétiseur kavuga neza, ka orgue n'ingoma. Uyu mwana twareranywe, uyu mwana twareranywe, buri joro ndamurota, icyazana ngo tubane. Icyazampa ngo tubane. Kera icyazampa ngo tubane. Ni icyazana cyane icyampa? Icyazana ngo tubane. Icyazana ngo mubane. Icyabizana nyine. Icyabitera ngo babane. Hari amajambo amwe n'amwe abacuranzi bakoresha bakarya indimi ariko kumva biraryoshye, nko mu mpara. Ni nk'ayahe waba wibuka impara zayo zikoresha, ku buryo hari amagambo abacuranzi babaririmba ariko adafite icyo asobanuye, ariko ashyushya indirimbo? Adafite icyo asobanuye? Ade tura utuntu nk'utwo turiya tuntu muri cyangwa tuba vraiment Ibyo bintu. Urumva nk'ibyo nta na animation gusa. Nta animation. Ni ya ndirimbo yitwaga ngo inkongomani yari igezweho, ngo bavuga ngo sibye kubaza umuntu ngo ubundi bisobanura iki, baza kwibuka aravuga ngo dupfa ngo twapfuye kuvuga gusa ngo byo gushyushya, ndaza kwibuka mu mwanya inkongomani. Iba ari ndomboro ya soro. Ariko ndomboro ngo bisobanura ngo ni twivuga. Tuvuye mu byuma tugeze mu mwimerere w'umuziki, bajya kwigendera hano. Aho ni amajwi gusa, mfite amajwi meza, ngira ngo. Iyo tuvuga, mu by'ukuri, iyo tuvuga ngo abahanzi b'u Rwanda, ari abariho n'abatakiriho, ngira ngo akenshi Rugamba aza ku mwanya wa mbere. Ku bwanjye mbona yaza mu mwanya wa mbere, abandi bagakurikiraho, kubera ko yakoze indirimbo kera. Buriya ubuhanzi bufite nk'ibyiciro nka bitatu. Hari ubuhanzi bunini, nka category ya mbere, bumera nk'ubuhanuzi, bukavuga n'ibizaba. Ubuhanzi bwa kabiri ni nko gusiga. Burya hari abenshi basiga nk'amagambo, ukumva arakomeye, kumva ko kuba acukumbuwe atarapfa gukorwa n'uwari wese, nk'ibisigo tuvuge. Ariko hakaba n'ubuhanzi noneho busanzwe, buvuga ubutumwa busanzwe. Ariko Rugamba Sipiriyani, indirimbo yagiye akora kandi zose uzumvishe, nta buzima ahari atavuzeho. Yavuze ku bintu byinshi cyane bishoboka, kandi ikabisobanura neza, kandi bakoresheje amajwi. Butindi bw'ibanze nkatsindagira umwotso w'ubukungu bwiza. Umwotso, akawutsindagiraho umwotso. Hari ikintu bita kuzimiza mu ndirimbo. Ese ubona bikunda gukoreshwa, cyangwa indirimbo yo ni umugani ugana kariho? Iyo buriya iyo uko nk'Abanyarwanda, akenshi burya dukunda icyo kintu. Mu muco nyarwanda habaho kuzimiza, habamo imigani, habamo icyo bita ngo bavuga ngo ni inshoberamahanga. Ni ukuvuga ngo ni ibintu tugira, umuntu akaba yabicukumbura. Njya wumva ko nk'igihe cyo mu bukwe, ukumva nk'abasaza bafite uburyo ntabwo ari ukuvuga ko aba yashatse kumuhakanira cyangwa se, ariko abagira ngo bakomeze batebye, baganire, ni no kuvuga gusiga nabyo burya ni byiza, ukavuga ikintu ukakivugira mu kindi. Ni ukuvuga ngo ndaguha nk'urugero, haravuze ngo agaca, genda duhere kuri wagaca, yenda karazimaze, ni urugero. Cyangwa se ukavuga ngo niba utaravuzwe si ibicuma bagucaga. Ukumva ni umugore wananiye, ni umugabo wananiye urugo. Bakamugirira ibanga. Ariko ari undi muntu, ari ikindi kintu washakaga kuvuga. Hari igihe ugaragaza ikintu washaka kuvuga ariko kigaragariza mu kindi, noneho n'abahanga bo bagahita bicukumburira, kuko nabyo biremerwa kandi n'ubuhanga bukomeye cyane. Uva Nshobora kuba nshaka nko ku Umva umuziki w'iki gihe gato umwe. My generation, I'm no longer single. I want to say bye bye. Afite style nziza, afite style nziza inyibukije akandi karimo ka kera. Karatangiye kanyibutsa Kompanyi Cleon, ariko urumva ko karyoshye, dufite umuziki uryoshye. Ubu rero muri ibi bintu byose, mpamvu nawe ngo ukemeze indirimbo, umuziki w'iki gihe akenshi usanga abana bari mu bijyanye n'ibishego. Sinzi niba tubyemeranyaho. Birimo, ariko si cyane. Nta ba kera bo ntibabivugaga. Ndagira ngo Kera nabyo nabo tubikomoze. barabivugaga, nuko kera babizimizaga, ariko nabo barabivugaga. Uyu muhanzi hano hari aho yaririmbye indirimbo yitwa Inanasi cyangwa Kunyonga Igare, urayizi? Ndayizi, Muco. Mico The Best. Buriya nawe agira inganzo. Nibyo twavuga bya bindi, kuvuga ikintu ukakigaragara nose si igare nyine. Nose si igare. Papa wanjye yampaye igare ngo ngende uryaho umunyenga, niba nawe uzi kunyonga. Aha. Nose yahise ajya igare. kuvugira mu kindi. Hari message yatangaga. None niba none tuvuge, nose wamuntu ati ntabwo ari ibyo yashatse kuvuga, wabihera he? Bakunzi ba The USA New Times ndetse na Mibirizi Official, turi mu kiganiro Uko Byahoze. Buri wa kane tuzaba tubagezaho ibijyanye n'umuziki. Turi kumwe na Mibirizi Munyanshoza Dieudonné. Ku bufatanye kandi na Airbus Bar and Restaurant, ahabera igisope ku ndirimbo za Karahanyuze.